Oh yes, sinatwongeye kukwikaze kuko udakwiye gukurikirana ibiganiro cyangaha ku Nashyo TV show. Uri uw'agaciro cyane niba waramaze gukora subscribe. Nkwibutsa ko rwose mu gihe waba utarayikora ariko ukaba usanzwe ukurikirana ibiganiro byacu anga ku Nashyo TV show. Akindi musaba si ibyo kubanza gukora ngo akamenyetso k'umutuku ahanditse subscribe, tukaba tubana gatanu ku kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe n'umuntu bari kugenda ari gucicikana hirya no hino mu binyamakuru kuri ubu ngubu kugira ngo twirukangire muri izi updated news. Amakuru n'undi ari kuvugwa kuri uyu muhanzi Papa Cyagwe. Nta kindi usabwa ni ukuhakora subscribe angaha ku Nashyo TV show, ubundi tukaba tubana gatanu ku kandi mu biganiro bigiye bitandukanye ndetse n'amakuru meza aba yizewe n'ubundi aba ari guca angaha ku Nashyo TV show. Nanone nkusaba ikindi kintu, niba waba uri mushyashya ku n'ubundi nta kindi usabwa usibye gukora subscribe angaha ku Nashyo TV show, ubundi tukaba tubana gatanu ku kandi ndetse nk'uko twabigusezeranyije nawe ntabwo wahwema gukurikira updated news. Kuri ubu rero uyu musore bita Papa Cyagwe muramuzi cyane, muramuzi kundusha bamwe muri mwe kubera ko ni umustari mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa ibyo ngibyo n'ubundi nibyo bintu byaje kuba byamukoraho ndetse biciye mu muntu udamuzamuye Roki Kirabiranya cya Roki Entertainment. Roki rero uyu muhanzi Papa Cyagwe yarafite igitaramo inaha i Rubavu, igitaramo cye ubwo cyaje gusubikwa bageze mu rugendo i Musanze. Uyu muhanzi Papa Cyagwe akigira i Musanze yaje kugira ahantu ngakatira, agiye gusura inshuti ze. Mu kujya kuba yaje gusura izo nshuti ze baraganira, baganira kuko n'imishinga igitandukanye cyane ko n'abatari benshi bibera i Musanze. Ndetse amaze kuganira mu kunywa amayoga, uyu muhanzi Papa Cyagwe yaje kuba yakica igitaramo yari buzemo ahangaha i Rubavu. Yari yaje kwica igitaramo kuko yari afite igitaramo cyo kuba yatangiza Noheri ina i Rubavu. Mu kumara kwica iki gitaramo yagaragaje ko nta mpamvu n'imwe yumvikana yatumye yica iki gitaramo, nyamara yari yarishyuye amafaranga 300,000 by'amanyarwanda kugira ngo azaze gusa ataramire abantu hari nyine. Gusa ntabwo byaje kugenda neza nyine kuko ntabwo yaje kugaragara muri iki gitaramo. Ubwo n'ubundi nono byaje kugaragara ko nono ahantu ahubwo yaraye ko bombi n'abagenzi be baje no kuba bakubita umuntu, ndetse bikaza kuba byateza ikibazo gikomeye cyane hari mu karere ka Musanze. Hari mu murenge wa Moza niho uyu muhanzi yafatiwe ndetse agahita yerekezwa kuri sitasiyo za polisi zahariya ku murenge wa Muhoza. Uyu muhanzi rero Papa Cyagwe kuba atitabiriye icyo gitaramo, ndetse bene iki gitaramo bakomeje kugenda bamuhigahiga ndetse bahamagara telefone ze zivaho, kumbe ngo bo bari bamaze gukubita umuntu n'ubundi ngo warubendereje kubera ko n'ubundi ari abasitari, bagahita bihutira kuba bamukubita ndetse baza kumukomeretsa. Ubwo n'ubundi bahise batabwa muri yombi na polisi y'igihugu cy'u Rwanda, bagahita bafungirwa ku murenge wa Muhoza. Ibi rero ni ibintu bibabaje cyane ku bafana by'umwihariko kubera ko nyine uyu muhanzi nanone murabizi arakunzwe cyane, nyuma y'uko n'ubundi amaze gushyira indirimbo hanze ibintu bigahita bigenda nk'uko bigenze. Gusa nakubwira ko nyine ubu ngubu inshuti ze ziri kumukurikirana, murabizi ko yaramaze iminsi itari mike n'ubundi ari gusebya umusobanuzi bita Roki Kirabiranya Roki Entertainment. Ni umusitari mu gihugu cy'u Rwanda, sinzi ko hari bagiye kuvuga abasitari tutitaye ku cyo cyatumye baba abasitari. Roki yaza mu myanya itanu y'abasitari ba mbere mu gihugu cy'u Rwanda. Haribazwa rero ese ubu ngubu none uyu muhanzi araza kuva muri gereza bigenze gute? Bikubwa ko iki cyaha cyo gukubita uyu muntu babigambiriye nikiramuka kibahamye ko ari bucibwe akayabo k'amafaranga ka miliyoni y'amanyarwanda, byarangombwa agafunga ukwezi kubera ko ngo bamukomerekeje bikomeye cyane. Niyo mpamvu rero bagomba kuba bacibwa ako kayabo k'amafaranga y'u Rwanda, ndetse bikemezwa ko uyu mugabo Papa Cyagwe mu gihe n'ubundi abasitari bagakomeje kugenda barangwa n'urugomo rw'ahantu babaraye ko bazajya bahanwa nyine bivuwe inyuma, ndetse by'umwihariko na polisi y'igihugu ko nayo izaba iri hafi cyane ko turi no mu minsi mikuru nyine murabizi namwe umutekano abari wose. Ntabwo rero ibi bintu byakabaye biranga abasitari aho bageze ko barangwa n'urugomo.
gusa ibi ngibi bari gusobanura bakemeza ko byatewe n'inzoga gusa nanone igihugu ntabwo wakibwira ibyo bintu cyangwa se ngo wabwira inzego z'umutekano no kugushyiramo bakagenzura neza koko ko ibyo bintu ari byo basanga ari byo ntabwo wejejwe urafungurwa gusa usanze basanze atari byo uguma mu nyine cyangwa se bakaba bagucanamo n'ayo mande gusa uyu mugabo ari kwemezwa ko yaje gukubitwa n'uyu papa cyangwa by'umwihariko inshuti ze nubwo zari ariko zitigeze zigira uruhare runini mu ikubitwa y'umugabo ndetse umukorekezo kwa muganga yakomeje kugenda avuga ko papa cyangwa ataza gucika inzego cyane ko nawe atahise yirukanga ahubwo yagumye aho ngaho agagumye akarebera ndetse agategereza urwaje kuko n'ubundi nawe yari azi ko akoze ishyano. Nkomeza kukwibutsa niba uri mushyashya ko nta kindi wakora usibye gukora subscribe anga kuna Show TV Show ubundi tukaba tubona gatanu ku kandi mugano byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe n'umudu bari gucanga kuna Show TV Show na YouTube channel yawe n'ubundi kugezaho amakuru meza. Uro biri kuvuga ko nyine papa cyangwa ubu ngubu inshuti ze zatangiye kumukurikirana kuko yatawe muri yombi ahagana nijoro uyu munsi nyine buracya ari kuri Noheri nagari nabwo bwa buracya nibwo yatawe muri yombi ndetse na polisi z'igihugu biri kuvuga ko nyine mu gihe yaba nyine iki cyaha kimuhamye ashobora kuba yacibwa akayabo k'amafaranga y'u Rwanda katari make ndetse by'umwihariko kugira ngo babe bavuza umugabo ikindi agabwa n'impuzamara mwagiye mubibona nyakiso igihe akubita umuntu amafaranga bamuciye ndetse no kugira ngo abe yavuzwa uwo muntu ndetse ko yatawe no muri yombi kuko yari yamukomerekeje bikomeye cyane basitari no gukubita abantu byo murabizi. Uyu mugabo biri kuvuga ko nyine yafashwe akajyanwa kuri bitstasiyo ya Moza Musanze kugira ngo nyine akurikiranwe iki cyaha cyo kuba yakubita umuntu ndetse abigambiriye ibyo rero bikaza kuba byaba kugira ngo nyine aze guhanwa iki cyaha nikiramuka kimuhamye papa cyangwa umustari ibyo murabizi. Gusa nyine kuri ubu ngubu nakubwira ko bitari kugenda neza kubera ko ashobora kurangiza uyu mwaka ari muri gereza ari gukurikiranwaho iki cyaha. Nta kindi rero musabwa n'abafana no gusenga cyane nyine mukareba ko byibuze uyu munsi byarara birangiye ndetse n'abakemera amande ashobora gucibwa n'ibiba ngombwa ndetse akarara avuye muri gereza cyane ko n'umubyeyi yari yaratangaje ko afite proje agiye gusura muri uyu mwaka kugira ngo n'ubundi ahereze abafana be bonani nziza cyangwa se n'ubundi kwabarangiza umwaka bishimye gukorera ibintu bimeze. Kiwakoze cyane kubana natwe kora subscribe anga kuna Show TV Show ubundi tujye tubona gatanu ku kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza aba yizewe ndetse rwose ntugakweme kuba wabana natwe ndetse muri ibi biganiro by'umwihariko amakuru bavuga ku basitari kora subscribe anga kuna Show TV Show ubundi nkomeze kugenda mwihera show ciao ciao. Wakoze cyane n'iby'agaciro kuba tugufite bye bye.